twige kubaho bavandimwe ubu buzima turimo nubwo butubana bugufi hano ku isi umeze nk'urugendo rurerure rurimo amahurizo menshi akenshi atugora kuyabonera ibisubizo umuntu wese ushyira mu gaciro agomba iteka gutekereza uko ejo azamera atari nawe gusa ari na sosiyete arimo nyamara ababiri bicaye bakajya inama bagana icyiza Imana irabasanga umuntu utazi kwibaza impamvu ariho niwe ushobora no kugera aho akora bidakorwa twige kubaho isi tuyita ku bwiza ikiganiro twige kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12 n'igice za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3 n'igice zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda Amahoro y'Imana nshuti za Radio Maria Rwanda turabasuhuje Kristo Yesu akuzwe murasuhuzwa na Vincent de Paul Habanganye Imana twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu twige kubaho ikiganiro cy'uyu munsi turongera gutega amatwi Padiri Kayisabe Vedaste atuganirire ku ngingo ivuga ku kwisuzuma tumaze iminsi tuganiraho tukaba twari twasubise tudasoje kubera impamvu z'igihe Padiri rero akaba agiye gutangira adufasha kumva niba bisaba kuba umuntu afite imyaka cyangwa ari mu kigero iki n'iki kugira ngo ashobore kuba yagira ubushobozi bwo kwisuzuma wenda umwana muto ese afite ubushobozi bwo kwisuzuma ndagira ngo rero twakire Padiri Kayisabe Vedaste kuri mikoro ya Radio Maria Rwanda murakoze ndabashimiye nkuko rero nabivugaga ubushize twari twasoje twibaza niba abantu bashobora kwisuzuma kimwe aha rero bitumye nibaza umuntu mukuru n'umwana bashobora kwisuzuma kimwe ese umwana afite ubwo bushobozi bwo kwisuzuma mbese bisaba kuba umuntu angana te kugira ngo aba afite ubwo bushobozi bwo kwisuzuma ibi byana cyane cyane n'ubushobozi umuntu afite bwo kureba muri we no gukoresha ibitekerezo bye ntabwo abantu bose baba bafite ubwo bushobozi mu buryo bungana ku bijyanye n'imyaka urabyumva umwana ukivuka ntabwo ubwonko bwe buba bwatangira gukora ubwenge bwe buba bufite uko bukora mu buryo bwegereye cyane kamere ku buryo umwana muto uzasanga hariho ibintu byinshi ajya guhuriraho ubona n'inyamaswa cyane cyane mu bijyanye n'ibufasha gukomeza kubaho umwana mutoya avuka azi gushaka aho ibere riri kugira ngo yonke cyangwa se kurira iyo hari ikimubabaje ariko ibyo biba byegereye cyane navuga yuko ari nk'ubwenge bwegereye cyane cyane kamere imufasha kwirwanaho no gushaka uko abaho hanyuma rero ubwenge bwo kwisuzuma bugenda buza buhoro buhoro nta nubwo avuga ngo ni kuri iyi myaka cyangwa ni ku yindi byose biterwa n'imikurire y'umwana kuko abantu bakura kimwe ariho bakura mbere y'abandi ariho n'ababa bafite wenda n'iyo mpano yihuta kuruta abandi ibyo rero biterwa n'umuntu bigenda bihinduka ariko umwana ukiri mutoya aba afite uko yisuzuma ku rwego rwe ndavuga utakiri ku ibere rya nyina utakiri mutoya uko ubwenge bugenda bukura ubwonko bugenda bukura niko nawe agenda amenya kwisuzuma kuko
umwana imyaka 3 uriya afite urwego isuzumaho imyaka 4 afite urwego isuzumaho n'abafite iyo myaka siko bisuzuma kimwe biterwa nanone nuko umwe yabayeho cyangwa nuko agenda atozwa cyangwa nuko abona imutunga uko ugenda ubona ibigutunga ubushobora kubona umwanya wo gutekereza ku bindi ariko iyo udafite ibigutunga igihe urwana no gushaka ibigutunga ugasanga kwisuzuma birajyana muri iyo nzira abana rero bashobora kwisuzuma ariko ku rwego rwabo ariko umuntu mukuru ubundi uko ugenda ukura ni kugenda ushaho kumenya kwisuzuma ugenje n'umutoya kerekanye niyo haje mu burwayi bufata nko mu mutwe umuntu akarwara kwibagirwa cyase umuntu akagira agahinda gakabije kamuyobya ibitekerezo ariko ubundi umuntu mukuru niwe umenya kwisuzuma kandi bikaba byamugirira akamaro ubaye nk'ukomoza kuri bwa bushobozi cyangwa se bwa bwenge bw'umwana ugitunzwe no kumenya kwirwanaho ashaka ibere cyangwa se arira kugira ngo yumvikanishe ikibazo afite umuvuga ko ubwo bwenge buba bwegereye ubw'inyamaswa ni ukuvuga ko inyamaswa nazo zidafite ubushobozi bwo kwisuzuma hisuzuma ubwenge hisuzuma roho hisuzuma ibyo bitekerezo kandi inyamaswa ntizibifite inyamaswa ishobora kuba irwaye ariko ntishobora kumenya ko irwaye ishobora kubabara ikumva kwibabara ariko ntiwaba kwizi kwibabara icyo gipimo cyo kumenya si cyayo iyo irumva ifite ibyo bita une dimension sensitive no kuvuga igice cyumva ariko ntifite igice gitekereza igice cyo kwisuzuma igice cy'ubwenge bushobora kumenya yuko buzi cyangwa se bukamenya yuko bubabara bukamenya ko buri aha ngaha butari hariya inka ishobora kumva ko ihaze ntikomeze kurisha ishobora no kumva ko uwari shebuja cyangwa ko atari shebuja kubera ko yinukirije imwumvira muri iyo myanya yo kumva ntabwo ari imyanya yo gutekereza no kumenya kumenya ni iby'umuntu ni ukuvuga rero ko inyamaswa ntabwo zisuzuma inyamaswa ishobora kubabara igataka ariko biba ari ukumva itameze neza ariko ntishobora kwisuzuma ngo uvuge wenda ko ejo yariye ibyo itari ikwiye kurya ibe yabimenya ibyo ntabwo ari iby'inyamaswa niyo wayigisha gute urwo rugero ntirugeraho ni ukuvuga ko kuriya tujya tubona nko mu mafilime ukuntu inyamaswa zihiga tuvuge wenda nk'ingwe cyangwa intare ubona ukuntu yitonda ikabanza ikareba neza ikashakisha uburyo iri bukoreshe kugira ngo yihishe iyo irimo guhiga ijye kubona ibone yayiguye igitumo buriya ntabwo iba irimo gutekereza ntabwo ari ibintu ipanga ni ibintu biba bisa n'ibyanditse muri kamere yayo iba irimo ishyira mu bikorwa ntabwo ari ibintu wenda yicara ngo itekereze kugira ngo ngiye guhera kuri iki nkurikizeho iki ibyo ngibyo ni ibintu bisa naho mu gifaransa habaho ni porogarame bisa naho byanditse muri yo bisa naho biri muri yo ntabwo ari ibyo ivana mu bwenge bwayo ngo ibikorere gahunda ipange nk'uko kwa mugani bavuga ibikorere inyigo neza inyamaswa ntabwo ikora inyigo wenda hari ibyo bita sitarategi ariko ni sitarategi za kamere zanditse muri yo wenda igira uko yabyigize imbere ikurikije wenda ibyago yagize imbere ikarwana no kwirinda kugwa mu cyago yahuye nacyo mbere kuko nk'inka iyo ugiye nko kona ukayikubita inkoni ubutaha ikajya kurisha ihuza kona ikabihuza n'inkoni igatinya inkoni rero
niyo mpamvu ishobora kujya kona ikabanza ikareba niba ntawe uyibona cyangwa yabona ntawe uyiragiye ikagenda. Ibi bifite iki bihuza nacyo mu byatumye yumva itameze neza? Cyangwa se iyo hari ikintu kiryoheye burya kugira ngo ikunde nka shebuja nuko aba yarayikoreye ikintu kiryoheye. Nk'inka ashobora kuba yarayihaye nk'ubwatsi bumeze neza cyangwa se umunyu, ego, cyangwa yarayishituye ikaryoherwa, yarayikoze mu gutwi ahayiryaga akahashima, bigatuma iteka igendera ku cyayiguye neza, ikaba aricyo iheraho imenya uwo babanye neza cyangwa batabanye neza. Hariho inyamaswa zo nka bavuga nk'inzovu, iyo imarana n'igihe mu bwonko bwayo, iyo wayigiriye neza mu bicuti, iyo wayigiriye nabi irabirwara inzika, niyo myaka yaba 20-30 iyo ngo irabizirikana igira icyo kintu kimeze nka memoire ariko utakwita kwisuzuma. Ni ikintu gifashe kuri kamere, cyanditse muri kamere yayo, ntabwo ariyo ubwayo ibishyira ku murongo w'ibyigwa cyangwa ku murongo wa gahunda yayo. Ubwo mpise ntangira kwibaza ikintu Yezu yashakaga kwigisha abantu, noneho atanga urugero rw'intama aho avuga ati nzi intama zanjye nazo zikamenya. Ni ukuvuga ko intama zifite icyo shebuja yazikoreye ku buryo bituma zibyumva. N'ikigereranyo n'ikigereranyo ariko burya barengurira ku bantu ku bantu akavuga agereranya intama n'abantu. Burya rero ni nk'aho yakubwira ati ngo abantu baramutse babaye nk'intama abanjye bamenya nanjye nkabamenya, ariko bivuye ku cyo nabagiriye bakacyumva kiza, ntabwo bakwita ba ijwi ry'uwazigiriye nabi. Wazigiriye nabi ziramuhunga. Umuco hari icyo tubwira kuri uyu mugenzo wo kwisuzuma? Kera uyu mugenzo ubundi wakorwaga hagamijwe iki? Urebye mu muco w'u Rwanda ntabwo nakubwira ko hari umugenzo wenda wakorwaga wo kwisuzuma, ariko hariho ibikorwa rusange ubona ko byagushaga kureba uko abantu bahagaze. Tuvuge niba barakoraga nk'umuganura, byari ugusubiza amaso inyuma bakareba ibyakunze, umusaruro aho wavuye, hanyuma bikazatuma n'umwaka utaha bashobora nanone gukora kugira ngo bazagire amahirwe yo gukora uwo munsi mukuru uhuza abantu, ugatuma nyine basabana. Kuri uwo munsi rero bahanaga amagambo bakavuga, hakabaho gusubiza amaso inyuma. Kwisuzuma ni no gusubiza amaso inyuma nyine, abantu bakareba ibyakunze n'ibitarakunze. Hariho ibyo abantu barebaga batekereza ko nk'abajyaga kuraguza, babonaga wenda ko ubuzima bwabo butameze neza, bagashaka cyabaha intsinzi y'ibitameze neza, bagashakisha n'ubwo ko babaga basuzumye imibereho yabo bakabona hari ibitameze neza, bakaba babishakira mu ruhande rutari rwo, kuko uwisuzuma wese siko agwa ku gisubizo cyiza. Ariko hariho n'uburyo bavugaga nko mu migani ukumva baragaya nk'umuntu utazi kwisuzuma, nk'umuntu uvuga ahubutse atabanje gusuzuma ibyo agiye kuvuga, bakaba bamwita amazina nyine bumva agahitse, bamwita bavugirije, bamwita biri hanze, bakagira inama umuntu kuvuga ziga, kuvuga akavuga ibyo yisuzumyeho. Ibyo bikaba ari umuco mwiza bigishaga abantu. Muri ayo magambo yabaga ariho nk'uko kuziga byari kumenya kwitangira. Ntabwo hitangira rero utisuzumye. Se buriya iryo jambo kuziga wa mugari ntibituruka ku nziga, kwa kundi bazirikaga inka y'inyamahane kugira ngo babone uko bayikama itavuye aho iri? Birasa n'ibyo n'ibyo, ariko harimo kuziga ni nko kugarukira hafi ukabanza ukasa n'uwiyegeranya utarenga uruziga, ugasa naho ibitekerezo uba ubigumishije muri urwo ruziga, yego, ntibijye kure, ntibijye kure, ahubwo bikaguma muri wowe, noneho
sa n'ubihindagurira muri wowe ubihindukiza urebe ibikwiye n'ibidakwiye agazamo nashinga cyangwa se yigarukaho ivuga ngo kwiziga kwigumisha mu ruziga kwiziga no kuvuga no kutomongana ngo se n'usohotse aho warukwiye kuguma ngurenge imbibi zawe ujye kwiyamanwa mu kwabandi kwiziga rero biba mu magambo biba no mu migenzereze no mu mikorere umuntu akagira ibyo atinya gukora kuko bitari byiza cyangwa se bibangamiye abandi akagira ibyo atinya kuvuga kubera yuko biri bukomeretse abandi bikaba bya mutera kubana nabi n'abandi uko nguko rero ni ukwiziga hanyuma rero abakobwa bashyingirwaga bimwe mu byo barebaga barebaga niba atari abantu abo ngabo nyine batagira ibanga batazirikana batafite muri bo ireme n'uburemere bw'imico ikwiriye umwana w'umukobwa mbese nk'uko Bikira Mariya bamutubwira ko ibintu byamugeragaho ntabwo yabyasasaga ngo yabishinguraga mu mutima we nibyo rero umuco wa shyiraga imbere uwo mugenzo kumenya kwisuzuma mu bandi ntiwitware ko ubonye ntuvuge ibyo ubonye nturengere ngo ukabye mu bintu ukaba mbese umuntu ujya gukora ibyo yatekerejeho kandi akavuga ibyo yazirikanye ubu ngubu se mubona bimeze bite muri iki gihe biracyameze nka kera ikibazo cyageraga naho ngaho twibaza niba ubu ngubu kimeze nka kera umuco urakomeza ivuga umuco si uwa kera gusa n'ukomeza n'ubu ngubu abantu ibyo bashyira imbere ibyo bakubwira bashima ntabwo ari ukuba biri hanze so kutamenya kwireba muri wowe ngo uvuge ute meze nte baniye nte abandi ese icyampa kujya mbere ni iki umuntu utekereza ibyo ngibyo n'uyu munsi umuco mwiza umushyira imbere ariko uko iminsi igenda isatira ibyo bita iterambere ry'iki gihe ubungubu biragoye kuzirikana ibintu ukabigumana muri wowe urisuzuma ariko kubera ko n'abantu babaye benshi uko uhuye n'umuntu mukamwabivugana cyangwa se abantu basigaye banashyira ibintu ku mbuga nkoranyambaga akamugezeho kose akaba yagashyize ku rubuga nkoranyambaga akaryoherwa no kubyerekana n'ibidakwiye kwerekanwa ubu ngubu abantu ibyo bavuga ni byinshi ibitaravugwaga ubu ngubu ibyo basigaye bavuga intubye nk'ibi by'ibishegu ubu ngubu abantu basigaye batinyuka kubivuga ubundi uburere bw'umwana w'umukobwa cyangwa n'umwana w'umusore uri mu bigero bamushyiraga ukwe bakamugira inama n'umukobwa agahanwa na nyirasenge bigatuma akuza muri we n'umugenzi wo kwisuzuma ubu rero akenshi usanga inzira yo kunyuzamo ibintu izo nzira zabaye nyinshi ku buryo abantu ntabwo bakiziga cyane ntibivuga ko batisuzuma arisuzuma ariko bameze nk'abisuzuma bavuga cyane ubundi bisuzumaga bucece cyangwa ahantu hiherereye abantu bisuzuma kugira ngo bavuge ubu ngubu abantu baravuga cyane wenda baravuga bati ni na byiza ibintu kubishyira ahagaragara n'iki ariko ni na byiza no kutavuga ibije byose no kutiranguza kwiranguza buryo umuntu iyo yiranguza agera akanabirwara iyo udafite icyo wambariyeho n'umwenda umeze nka kadahwema nyine kadahumeka ngira ngo niko bayita ahandi umeze nyine nk'aho umwenda ubura aho ufata ariko iyo hariho ireme wambariyeho uhagazeho hariho icyo kintu navuga yuko ari imbaraga zo kwisuzuma ukaba uzifite uzambariyeho ari ryo banga ryawe kumenya kwisuzuma no kuvugira ibintu igihe n'ahantu hakwiye
ibyo ngibyo nibyo ngira ngo biha umuntu icyubahiro mu bandi, nibyo bituma ashimwa, nibyo bituma abantu urugero mu bandi. Ubu rero ibihe biragenda bihinduka, ariko uwo muco nuko kwisuzuma biracyari byiza. N'ubundi abantu bajya kugaya bagaya bahere ku bidakwiye, umuntu we wa uri aho ngaho utakimenya kwisuzuma aracyagahwa. N'ubu hari ukuntu ababyeyi bamenyaga ibyo bavuga bari kumwe n'abana, bakamenya ibyo bavuga bari kumwe n'abantu bakuru. Ubu nagira ngo mutubwire buri cyiciro umuntu w'urubyiruko yakwisuzuma ate, umuntu w'umubyeyi mukuru yakwisuzuma ate, kugira ngo abagishishikajwe n'uyu muco mwiza wo kumenya kwisuzuma no kwiziga babone ibibafasha kurushaho kudatwarwa n'ibihe turimo. Ngira ngo hariho abadutanze gutekereza kuri ibi ngibi, ntekereza ko twabafatiraho n'urugero. Hariho indirimbo, tuvuge nk'indirimbo ya muhanzi Cyprien Rugamba ivuga umusore ukwiye, cyangwa umugeni mwiza, cyangwa izindi zivuga ngo ujye umenya gusaza utanduranije cyane, babwira umukambwe uko akwiye kwitwara. Ntekereza rero yuko abo bahanzi bagenda baduha inzira nziza. Umuntu ukiri muto, hari uburyo umuto ukwiye yitwara. Uko kuntu yitwara rero, iyo yisuzuma areba niba uko kwitwara akuzuza. Unyibukije n'umuhanzi Kasiyane nawe yaririmbye umwari ukwiye. Ntiyandarika, ahora abitse ibanga ry'urukundo, yinyakura mu turimo twose, ntababaza ababyeyi. Nibyo rero, ntabwo nk'abo bahanzi ntibabikura muri bo ubwabo, babivana no mu muco usanzweho. Uko uwo muntu akwiye kumera, iyo yisuzuma areba niba uko yari akwiye kumera ariko ameze, akareba niba yumvira abamukuriye, niba yiyandarika, niba adasamara, niba adata umwanya mu bidafite shinge, niba ibyo avuga bikwiye, niba ibintu byinshi, niba akunda umurimo akunda gukora, niba akora inshingano ze, niba ari umunyeshuri akaba yiga neza, niba ari umukozi akaba akora ibyo agomba gukora n'igihe agomba kubikorera. Kwisuzuma rero ni ukureba uko wari ukwiye kuba umeze, ukareba niba ari kumeze, ukishimira ibimeze neza, ukikubita agashyi aho bitameze neza. Ibyo rero birareba bose n'umukuru, nuko umukuru nyawe dore uko yitwara. Ntabwo ari wa mukecuru uharanira kwambara ibigufi cyane, si wa musaza ushaka gushyingiranwa n'inkumi ngo uwo bari basanganywe basazanye amute, si wa wundi uganya, si wa wundi utuka uhise, si wa wundi urangwa no kwifuza no kuba ari aho ngaho ateze ibiganza abandi gusa ntacyo ashobora kubaha. Hari byinshi bitandukanye ku muntu mukuru ashobora kwisuzuma anarebeye no ku bandi bakuru uko bameze, urungano rwabo. Hanyuma rero ibyo wari wavuze, umuntu mukuru amenya uko abana n'abato, akamenya urugero abaha, burya ariho nk'abatagatifu tuzi batinye rwose gusiga inyuma yabo urugero rubi, nkaba Matatiyasi, babwiye bati dore uko ukwiye kubigenza, ariko aratinya, atinya kurya
inyama zibujijwe kandi bamwiraga bati turakuzanira izindi abari zurya ariko we gupfa ariko ndarareba aravuga ati turi buze kubeshya ko ari zurimo kurya ariko atari zurimo kurya icyo gihe rero abashubije neza yabwiye toya ati ni ingano yanjye ntabwo dukwiye kubeshya no gutuma abakiri bato urubyiruko rudukekaho ko twakoze nabi twakoze ikibi twaba dusize inyuma izina ribi n'abandi nka ba Polycarpe mu myaka yabo y'izabukuru yatinye guhemuka kuri Yezu utarigeze amuhemukira nubwo yasigaje igihe gitoya ngo yipfire ariko yanze guhemuka mu zabukuru abo ngabo kugira ngo iteka bakabikora kugira ngo basige urugero rwiza abo rero bakuru nk'abo ngabo baba barisuzumaga ukabona akoze ibyo umuntu mukuru akwiye gukora n'uri mu rugero runaka n'abakora ibikwiye urugero rwe bitabujije yuko imyaka yose ifite ibyihuriraho cyane cyane byo guharanira igikwiye n'ikiza mu bandi Shuti za Radio Maria Rwanda mwabonye natwe muri iki kiganiro twigiye kubaho uyu munsi nangaha dusubikiye aho twaganiraga ku ngingo ivuga ku kwisuzuma tuzakomerezaho ubutaha aho Padiri Kayisabe Vidaste azakomeza atuganirira kuri iyi ngingo dusubitse tudasoje tubashimiye mwese kuba mukomeje guhitamo Radio Maria Rwanda mugafata umwanya mugatega amatwi ikiganiro twigiye kubaho tubifurije amahoro ya Kristo kandi mukomeze munyurwe na gahunda za Radio Maria Rwanda. Mwari kumwe nanjye Vincent de Paul nabanganye Imana waganiraga na Padiri Kayisabe Vidaste. Icyo cyari ikiganiro twigiye kubaho kuri Radio Maria Rwanda. Ikiganiro twigiye kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12 n'igice za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3 n'igice zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Mukeneye kuduha ibitekerezo cyangwa se mubaza ibibazo bijyanye n'ingingo tuba twaganiriyeho muri iki kiganiro mwatwandikira kuri email yacu twige kubaho @yahoo.fr twige kubaho